Uwiteka akomeza abamera umugisha abantu b'Uwiteka. Abantu mutari gukora subscribe mufite ibibazo bikomeye cyane. Abantu rero tumaranye igihe ubutaha twarebye Aburahamu acyura Hagari, nawe asuzugura Sara maze Sara aramwirukana. Ariko uyu munsi tugiye kureba icyo bita ngo Imana ihindura amazina ya Aburahamu na Sara. Twagiye ni ku gice cya 17 itangiriro ku murongo wa mbere. Aburahamu amaze imyaka 99 avutse, Uwiteka aramubonekera aramubwira ati, ni njye Mana ishobora byose, ujye ugendera imbere yanjye kandi utungane rwose. Uwiteka yararimo abwira nde Aburahamu, nanjye ndasezerana isezerano ryanjye nawe, nzakugwiza cyane. Aburahamu arubama, Imana iramubwira iti, dore isezerano ryanjye ubwanjye ndariguhaye, nawe uzaba sekuruza w'amahanga menshi. Iyo ni isezerano Uwiteka yarasezeranyije Aburahamu. Kandi ntuzitwa ukundi Aburahamu, ahubwo wiswe Aburahamu kuko Aburahamu. Ntabwo uzitwa Aburahamu, ahubwo wiswe Aburahamu kuko mugize sekuruza w'amahanga menshi. Kandi nzakororotsa cyane ubyare cyane. Nzatuma amahanga agukomokaho n'abami bazagukomokaho. Nzatuma amahanga akomoka kuri wowe n'abami bose bakomoke kuri wowe. Ni isezerano Uwiteka yarasezeranya Aburahamu. Kandi nzakomeza isezerano ryanjye nawe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho rigeze ibihe byose. Iri sezerano rihoraho kugira ngo nkubere Imana, wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho. Kandi wowe n'urubyaro rwawe ruzakurikiraho nzabaha igihugu cy'ubusuhuke bwawe, igihugu cy'i Kanani cyose. Iracyamusezeranya ko izamuha ibintu byose yifuza. Amahanga yose azaba ye n'urubyaro rwe, ibahe n'igihugu cyawe, igihugu cya Kanani cyose, kuba gakondo y'iteka. Nanjye nzaba Imana yabo. Mukore subscribe, ndaje turebe ikindi gice kivuga ngo Imana ishyiraho gukebwaho ikimenyetso cy'isezerano ryayo. Gukebwaho nimba ari ugusiramura ndahari.